abarimu batandukanye, abakora mu mwuga w'uburezi bibumbiye muri koperative Umwarimu Sako ndetse n'abandi bakoresha application yo kubitsa no kubikuza amafaranga, kuyohererezanya no kwishyura serivisi zitandukanye bifashishije application ya Mobile Banking. Bavuga ko yabashyize ingorora, aho ingendo n'umwanya bakoraga bajya kuri koperative kubitsa no kubikuza byagabanutse. Aba ni bamwe mu bo Umwarimu Sako yagerageje kuganira nabo, banahamya ko iyi application yagabanyije imirongo batondaga kuri koperative bashaka kubitsa amafaranga, kuyabikuza cyangwa gusaba andi makuru ajyanye na konti zabo. Application ya Mobile Banking na application ya bank ya Umwarimu Sako koresha tubona serivisi zitandukanye. Harimo iyo ushaka kureba amafaranga ufite winjiramo ukareba balance yawe, ikindi iyo ushaka kwiha inguzanyo ushobora kwinjiramo kwiha inguzanyo, ikindi iyo ushaka kohereza umuntu amafaranga uhereza umuntu amafaranga unyuze kuri Mobile Banking, ukohereza umuntu amafaranga utagombye kwirirwa uyabikuza. Iyo nangiye kwinjiramo ukanda akanyenyeri 175 urwego ukinjira ukemeza, wagerayo ugasangamo serivisi zitandukanye, harimo serivisi winjiramo pin yawe cyangwa umubare w'ibanga, wageramo ukageraho hari izo serivisi, harimo aho uhita ureba amafaranga ufiteho, hari serivisi ya y'inguzanyo, hari serivisi yo kohereza amafaranga, hari serivisi ya Mobile Money aho ushobora gushyira amafaranga kuri Mobile Money yawe cyangwa se ukayashyira kuri Mobile Money y'undi muntu, kandi byose bikagenda neza for free, nta mafaranga bagucaginga yohereza ayo mafaranga. Natangiye kuyikoresha application ya Mobile Banking, iyo umushahara uje ndabibona banyereza message, iyo nshaka kugura nk'umuriro mfata amafaranga ya transfera kuri MTN Mobile Money ntawugura, nakwishyura n'amazi, nafata n'amafaranga kuri Mobile Money ntageze kuri banki, kandi niyavuyeho bampa message nkabibona. Wandika akanyenyeri 175 urwego ugakanda yes kuri nimero ya MTN, inimero watanze nge natanze MTN, bakambwira rero icyo nshaka kajya nemeza nkurikije uko mbishaka. Inyungu zirimo ni ukutaza hano kuri banki buri gihe kuko akenshi haba umurongo, iyo uri nko gufata amafaranga ari kuri telefone wayafata kuri MTN Mobile Money avuye kuri Mobile Banking ya Sako. Application ya Mobile Banking ikintu imaze kumfasha mu buryo bw'ikibazo cy'urugendo, ntabwo nkirirwa nkora urugendo nza ku Mwarimu Sako, iyo amafaranga ageze kuri konti mpita mbibona kuri telefone, hanyuma nkinjira muri application nkajya kuri rubrique ivuga icyo nkeneye gukoresha nyine, hanyuma nkaba nakura kuri konti nkayishyira kuri telefone nibereye wanjye mu rugo. Umwarimu Sako kugerageza kohereza abanyamuryango, iyo ugize ikibazo ukayigana ntabwo usubirayo gutyo. Iyo tuganiriye n'aba mu ntara cyane cyane bashaka gukora imishinga y'ubuhinzi n'ubworozi, batubwira ko yagerageje mu buryo bwo kubazamura. Natwe mu mujyi wa Kigali abenshi twubatse kubera inguzanyo z'Umwarimu Sako, muzi ko mu mujyi wa Kigali kubaka ari ibintu biba bitoroshye, ariko yagiye dufasha duha inguzanyo turubaka ku buryo abenshi bafite aho batuye. Nkiyinjiramo bwa mbere kugira ngo nzamenye ngo yari sisiteme ya kera ku buryo waherukaga wumvaga ngo abandi barahembwe, niba ari operasiyo yakorewe kuri konti yawe nta na kimwe wamenyaga, ariko ubu ngubu ngira ngo ni nk'uko uyu mwaka utangira niho twagiye kuri branche aho duhemberwa, nuzuza agafomu wagendaga upikinga ibyo ushaka ko uzajya ubona, niba ushaka kuzajya ubona salaire yinjiye operasiyo ikoreweho, niba ari ukohereza abantu amafaranga, mbese hari hariho ibintu bigiye bitandukanye wowe ukagenda uhitamo ibyo ushaka. Mu kwa munani ubu ngubu operasiyo yose ikorewe kuri konti yanjye ndabimenya, najyaga njya muri za misiyo simbashe kumenya ko batwishyuye umushahara waje waza, simenye ko nta kintu na kimwe wamenyaga, ariko ubu ngubu bisigaye bimeze neza, ikintu cyose gikorewe kuri konti yawe urakimenya, niyo hagira umuntu waza agatwara amafaranga yawe ushobora kuba wahita ubimenya niba nta muntu wasinye sheke ngo abe yajya kuretira.
Iyi application ni nziza cyane kuko iradufasha utiri ujya gutonda umurongo ushobora kubasha kumenya ko wahembwe ushobora kureba amafaranga ufite kuri account yawe utiri ujya kuri gutonda wa murongo ngo ujye kubaza ngo amafaranga ufite kuri banke nangahe ushobora no kubikuza kuri mobile money ni service nziza cyane twarayishimye ituma udatakaza igihe ujya gutonda umurongo itwara umwanya muto irafasha ushobora gufata kwa transfer amafaranga yawe kuri mobile money ukaba wajya kuyabikuza nkuko byo mu buryo bworoshye utiri utonda umurongo babifata neza kubera ko biraborohereza umwanya yakabaye ajya kuri banke ahita ayakura kuri konti ye ya banke akayashyira kuri konti ya mobile money ukabona biramworohereje nyine atagiye kujya kuri banke ugahita umuha serivisi ukamubikuriza nta nubwo bitwara amafaranga menshi nko kohereza amafaranga wayabonye wahembwe ntabwo bitwara menshi ukabuza amafaranga ufite ukajya kuri banki cyangwa se kuri MTN uzi umubare w'amafaranga ufite atari gupfa kugenda ngo mfite angahe noneho niyo MTN mobile money bishobora ko wakoresha amafaranga yawe utiriwe uva aho uri ukayakoresha ku byo ushaka udatwaye umwanya ntabwo uza ngo ubure amafaranga kuri mwarimu sako igihe cyose ukeneye niba ukenye uraza kubera za saving bagenda bakorera abantu uraza ukaba wabasha kubona amafaranga ku buryo niyo waba utari muri bya bimina bindi byo hanze abantu bagenda bajyamo ushobora kuza kuri mwarimu sako ukabona amafaranga avuga nk'uyu munsi hari umuntu nagomba kwishyura amafaranga y'inzu kandi atuye Rubavu ubona ndinjiye muri account yanjye mpita mwohereza amafaranga y'ubukode bw'inzu ntagombeye kwirirwa nyabikuza kuko kuyamugeraho ntibyari no koro ariko sinewe nyabikuza nahise nkora money transfer mpita nyamusendingira kuri account ye ntagombye kwirirwa nyafata mu ntoki nkurikije serivisi maze gukoraho kuri mobile banking mwarimu sako icya mbere ni igihe kuza ugatonda umurongo utazi igihe uri buhavire ariko iyo uri iwawe mu rugo ugakora amafaranga kuri konti ukayashyira kuri telefone uba ukoresha igihe cyawe neza ikindi ni amafaranga wari gutegesha uza ku cyicaro cyangwa ku ishami uyabitse kuko ikiguzi batwaka ntaho gihuriye n'itike umuntu yakoresha aza kubikuza.